Ubuzima bwacu ni impano ndetse n'ingabire twahawe ku buntu. Si ibyo gusa kandi ni umurage wagenewe buri wese kugira ngo awukoreshe ibikwiriye. Ariko nyamara nubwo abantu bitiranya ibintu, ubuzima si ukuba umuntu ahagaze cyangwa ashobora gukora ibintu runaka kubera ko anyeganyiza ibice by'umubiri we, ahubwo ubuzima ni uburyo umuntu akoresha nyine ubwo bubasha afite noneho akagira ibyo akora. Burya hari n'abariho batariho. Rimwe wumva bavuga bati uriya yapfuye ahagaze, abandi bati yewe uriya ni nyakwigendera. Ese ko babibwira umuntu uriho babiterwa n'iki? Mu buzima habamo byinshi: kuvuka, kurerwa, gukura, gukora ibikorwa mu gihe umuntu amaze kugira ubwenge ndetse bikanarangira apfuye. Ibi byose nibyo twita ubuzima. Bityo rero ubuzima ni nk'inzozi. Kwibeshya no kumenya ukuri, urukundo ndetse n'urwango byose bishyingurwa ahantu nyuma y'igihe kirekire, bigashyirwa ahantu mu ibanga, bigatuza kandi nyuma bikazibagirana burundu. Dukora iki? Twagakwiye gukora iki? Tugomba gukora iki? Nyamara hari n'abitwaza urukundo ngo barimo gushaka ubuzima. Ni ukubera iki? Uko twakagiye twageze kuri porutaye, umusekirite arafungura. Tugisohoka hanze tubona ni umugabo ushinguye wegamiye ku modoka, ubona ko yarakaye cyane. Kwitegereza neza uwo mugabo n'imodoka, ntungurwa no gusanga ari wa mu afande wari uyoboye igitero cy'abapolisi igihe bari baje gufata Tayiga. Wa munsi nzana na Max nje kumwereka umuryango wanjye, bikarangira tubaye inshuti nyuma yo kumuha ukuri kose kw'ibyo babonye iwanjye. Nongeye no gutungurwa nanone no kubona yegamiye ku modoka nziza cyane y'igishongore, imeze kandi isa neza, n'imodoka z'abamakabe zigenewe chairman n'umuryango we gusa. Nabonye uburyo afande yarakaye, nibaza ikimugenza, ntangira kubunza imitima nibaza niba hari inkuru mbi azanye cyangwa niba hari uwaje gufata muri twe. Ibyo bitekerezo birebire no kwikekakeka narabyirengagije, nishyiramo akanyabugabo n'umutuzo, ndikomeza ntera intambwe ngenda musatira. Umusekirite na Tayiga barankurikira. Kumara kumugera imbere nirengagije ko yarakaye, muhereza ikiganza mwenyura nk'umuntu usuhuza inshuti yisanzwe. Ariko byabaye nka bya bindi byo guseka nk'igisekeramwanzi, kuko afande yampereje ikiganza akirakaye, ubona ko yariye karungu. Ibyo kubibona nahise mbona ko ibintu bitoroshye, mbona ko ibintu byahinduye isura. Mpita ngabanya ubwuzu nanjye mpindura isura, ubundi ndamubaza nti muraho afande? Ni amahoro se ko nzi ko mugenzwa no guhangana n'ikibi, muharanira amahoro n'umutekano? Afande yese ansubiza ati kuva ryari musigaye muheza ababagana? Ndamusubiza nti hoya afande, ibyo ntabwo bituranga mu rugo rwacu rwose, ntawe uhejwe iwanjye, kuko iwanjye ni uburuhukiro bw'abarushye n'abaremerewe, hakaba ibyishimo by'abatugana, hakaba isana y'imitima ry'abahungabanye n'abagowe n'ibibazo by'isi. Ni ukuri wanjye ni ishuri ry'ubuzima, hakaba ishuri ry'urukundo. Ni gute utinyuka kudusebya ngo duheza abatugana, kandi n'abatugabyeho ibitero tubakira tukabaha n'isomo rizajya rihora mu mitima yabo? Afande yahise akuma maze aransubiza ati wakumva uburyo utakagize umuryango wawe, yagira ngo hano niho Edeni twumva mu mateka ya Bibiliya, ariko washaka ukuri kwabyo ukabibura. Ndamusubiza nti mu by'ukuri niki gituma uza hano wahinduye isura ukaba unaducira kari urutega? Rwose niba ari n'ikosa twakoze twiteguye kurisabira imbabazi, kandi niba hari n'icyaha dushinjwa kikwemerera kuza kudufata, twiteguye kwishyira mu maboko yanyu tukubahiriza amategeko y'ubutabera. Bityo dore amaboko yanjye ngaye imbere yawe, niba hari icyo nkurikiranweho kinyemerera kwambara amapingu, muyanyambike, ukuri kundimo niko kuza kuyankuramo.
Afande yahise ambwira ati nibyo se kandi birimo? Oya rwose chairman, ibyo ntabwo ari byo bingenza. Icyatumye isura yanjye icura umwijima w'uburakari ni ukubera ukuntu nahejwe kwinjira mu rugo rwawe urimo gutakagiza ngo ntawe muheza, nkaho njye nahavuye mbibye cyangwa nkaba igicibwa muri rubanda. Ndamubwira nti ibyo uvuga ubikuye hehe ngo wahejwe? Ibyo se bije biti? Afande aransubiza ati ibyo wabibaza umusekirite wawe wambwiye ngo ntazigera agira abantu atazi, yongera kwinjiza nkaho njye yambonagamo igisambo. Umusekirite yahise avuga ati rwose chairman, ntimubimpore kuko byose nabikoze kubw'umutekano wanyu, kandi n'ubushize yari yatugabyeho igitero ari kumwe n'abandi bapolisi. Ndamusubiza nti tuza, amakosa n'ayanjye wakubujije kwinjiza ababonetse bose, ariko binyeretse ko nafashe icyemezo kigayitse kubw'ibyo tumaze kumenyera byo guterwa tudasurwa, ariko kuva aka kanya ntihazagire undi uzongera guheza kuko ntawamenya gutandukanya uzanywe n'ikibi cyangwa uzanywe n'icyiza. Rwose bose ujye ubareka binjire niba ari abaza kudushyira mu kagozi cyangwa kudutura mu rwobo. Dufite Imana iducira icyanzu kuko umuntu ni mugari, kubera ko utazaze utamuzenguruka ngo umenye ikiri mu mutima we. Bityo inzira yo guheza abatugana ndabona atari iyo gukemura ibibazo, ahubwo ni iyo kubyongera, ko dushobora kwisanga twisanze turi ba nyakamwe bikadukura ku nshuti. Bityo iwanjye hagomba kuba hagendwa n'ingeri zose. Imana yaduhaye byose izakomeza kuducira inzira mu bihe bikomeye byose, kuko yaduhaye umugisha mu ntambwe zose z'ubuzima bwacu, kuko iyo tuba turi abo gupfa tuzize ibitero tugabwaho n'abinjira hano tuba twarapfuye kera. Bityo nshaka ko iwanjye haba uburuhukiro bw'abananiwe, hakaba urwuri rutoshye rurinda inzara, hakaba isoko itanga amazi amara inyota, kuko ibyo ari byo bizakomeza kuduhesha umugisha ku Mana, ikaturinda abanzi n'abagira nabi, aho izajya iduha uburyo bwo kwakira bose bitewe n'ikibagenza. Rwose sekirite, ntuzongere kugorwa no kumenya ukwiye kwinjira n'udakwiriye kwinjira, kuko umuntu ni nk'undi. Uzaza tugabyeho igitero Imana izadufasha kumuha isomo rimukwiriye. Uzaza wese aje kutubangamira tuzamuhindura ingendo, amenye inzira nyayo ikwiriye. Afande yahise ambaza ati mbese no kubera ubwoba bw'ibibabaho byatumye mutakizera abantu? Kuko umuntu avuka ari mwiza akagirwa mubi n'abantu abana nabo ndetse n'abahura nabo. Bityo mumbabarire kuba nari nabifashe nabi, kuko ubushize umusekirite twamukangishije kumurasa tumutegeka kugenda, buriya niyo mpamvu mbonye akabona ko ntagenzwa n'amahoro agahitamo kumpeza. Afande nahise mubwira ntibirumvikana kuko mwubatse izina ribi imbere ye byatumye aguheza inyuma ugasigara uhekenya amenyo nka ba bagaragu babi bagomeye shebuja. Afande ahita avuga ati birumvikana, ariko mureke tureke gutinda mu mayira mbagezeho icyangenzaga, kuko ndabona wambaye nk'umuntu usohotse. Ndamusubiza nti birabibyuya, muragenzwa n'amahoro se? Afande ahita ansubiza ati nyine urabizi ko ndi ku kirego cya Juda, Demetrio na Bakidesi, ariko nk'uko mubizi we na Bakidesi mwari mwasabye inzego za polisi gukora iperereza ku cyatumye Judith sekreteri w'Abamakabe hoteli na televiziyo ahanuka hejuru kuri etaje. Bityo nize kuri dosiye neza nsanga bishobora kuba hari isano byaba bifitanye n'ikirego cya Juda ndi gukurikirana, bituma mfata icyemezo nka afande mukuru cyo gukurikiranira iryo perereza, kuko natekereje ko hari amakuru mashya bishobora kumpesha. Bityo ikintu nagushakiraga ni ukuma amakuru yose yerekeye sekreteri na vice chairman, kuko naketse ko bishobora kuba hari isano bifitanye. Ikindi nari mbashikirije ya modoka bagenzi banjye bari barahuguje madamu wawe umunsi bamushimuta bakajya kumuta mu mugezi, kandi bose nahise mbashyira muri mapuso. Lucas Afande akimara kuvuga gutyo umutima warakubise, nibuka ko sekreteri yahanutse kuri etaje nyuma yo gusohoka mu biro byanjye. Ntangira kubunza umutima ntekereza ko iperereza ari njye rishobora gushyira mu kagozi nshinjwa ko ari njye wamuhiritse cyangwa nkamugambanira. Ibyo numvaga ari njye ugomba kubiryozwa kandi nzira amaherere. Ibyo kubyibuka byatumye nicuza impamvu ntirutse kuri sekreteri ngo mutangirire hafi atarahanuka kuri etaje. Bya bindi by'abapolisi bahora badushishikariza kwirinda icyaha kitaraba, ubwoba butaha inguni zose z'umutima wanjye. Narongeye ndeba imodoka nziza bari barahuguje Adurise,
bituma nsubira muri bya bihe nari namubuze nkiruka imisozi n'imihana mushakisha, umutima wanjye utahwa n'intimba y'agahinda nibutse ko Taiga ari we wandamburiye amahirwe mu biganza, nkongera kumubona ndamureba mwenyuramo gake, ariko ndongera nibuka ko hari ikibazo ntarasubiza afande, nkomeza guhangayika nibaza uko nikura muri ayo manzaganya. Uko nagatekereje cyane n'ubu uyu mutwe mbona afande yampanze amaso cyane, atayankuraho ubudahumbya, ategereje icyo mutangariza. Ibyo kubibona nahise nibuka ko kuri guca mu ziko ntigushye, mfata icyemezo cyo kumubwira ukuri kose ntacyo nsize. Ako kanya nikije umutima rimwe ndeba afande, ubundi ntangira kumubwira byose nshize amanga, musobanurira byose kuva ubwo sekreteri yinjiraga mu biro byanjye aje kumbwira ko hari abategereje gukora ikizamini cyo gupiganira umwanya wa general manager bari muri sale. Nakomeje kumusobanurira uburyo vice chairman Max Asha yinjiye avuye muri gereza, ibyakurikiyeho byose kugeza ubwo sekreteri yasohokaga yiruka. Ndakomeza mubwira ukuri kose kugeza ubwo namugezaga kuri Betishani n'ibyakurikiyeho byose. Narangije kuvuga ukuri kose na afande yandika iby'ingenzi. Nyuma yo kubwira afande uko byifashe yarandebye yiyumviraga cyarangije arambwira ati chairman, urakoze cyane kubw'amakuru afatika umpaye agiye kumfasha gutuma iperereza ryoroha, gusa kubera hari isano rikomeye ufitanye nabyo kuko ari we muntu wa nyuma mwari kumwe mbere yuko ahanuka, nibiba ngombwa nzagaruka. Gusa nanone kubera amakuru mpaye tugasanga yarahanutse kuri etaje kubera ikibazo afitanye na vice chairman, nawe ngiye kuba mureba agira amakuru ampa, ndetse hari n'andi makuru mukeneyeho ku kirego cya ba Juda ku bijyanye n'urupfu rw'ababyeyi bawe ndetse n'imitungo y'abamakabe banyereje. Afande nahise amusubiza nturakoze afande, n'ikindi gihe muzanyerera nzaba mpari, kandi n'amakuru muzanyereraho nzayabaha kuko byose mubikora ku bw'akazi k'umutekano w'abaturage mushinzwe. Gusa vice chairman mwihangane ntimumujyane mu bintu bimwibutsa ahantu avuye naho amakuru mumukeneyeho. Ku byerekeye ababyeyi banjye nanjye ndayakeneye cyane kuko nkeneye kumenya umuntu wangize imfubyi agatuma nomongana ngahera ishyanga nicira isazi mu jisho nenda kwicwa n'isari. Afande yahise ambwira ati chairman, ihangane utuze ukomeze umutima, nkwijeje ko byose bizajya ahagaragara. Ngaho reka njye kureba vice chairman, ndatuma ukomeza gutindira madamu wawe warambiriwe ku muryango, kandi wakoze cyane kubw'amakuru y'ukuri kwimpa mutanze. Reka nkwibutse wowe uri kumva iyi nkuru, urukundo nyarukundo ko twayitangiye umusore Lucas ari urimo kuyitubarira ubwo yaravuye gusura umukunzi we Angel, akagera mu rugo umusaza ari kimumakabe agasanga ameze nabi, akatangira kumubwira amateka ye, ari nayo mateka dukomeje kumva. Umusaza ari kimumakabe yarakomeje arambwira ati Lucas, afande amaze kuvuga gutyo ndahindukira, mu kumara guhindukira mbona ko Adorise yegamiye ku rugi rwa porutaye, ubona ko yihebye kandi yarambiwe. Mpita mpindukira nshimira afande ubwitange akomeje kutugaragariza, nawe ampereza urufunguzo rw'imodoka n'ibyangombwa byayo, ubundi dusezeranaho. Arahindukira aragenda, nanjye mpereza Taiga urufunguzo rw'imodoka n'ibyangombwa byayo, mvuga nti ngiye impano ya mbere mbaye nguhaye kuko ari imwe mu bigize amateka y'umuryango wanjye nawe, kubera ko ari wowe watumye nongera kubona urumuri nyuma y'uko Juda, Demetriyo na Bakidesi bari bajimije itara ryamurikiraga umutima n'umubiri wanjye amanywa nijoro, ukamfasha kugera kuri iryo tara umuyaga n'amazi bitararizimya neza ngo nsigare mu icuraburindi. Bityo ba wakiriye impano y'amateka y'umuryango wanjye, nawe ujye wicara muri iyi modoka bijye bikwibutsa ko ubikesha neza wagiriye abantu utazi, bya bindi bavuga ngo ugira neza ukayisanga imbere, kandi ngo ineza y'umuntu niyo imutera gukundwa. Gusa iyi modoka ubona ni nk'agatonyanga mu nyanja, kuko ibyo ubona ni bike, ibindi byinshi biracyaza. Ni ukuri warakoze Taiga, musore w'intwari. Lucas namaze kuvuga gutyo Taiga biramurenga, mbona ashotse amarira mu maso birarenga, ashaka gushinga amavi ku butaka, mba nabibonye mufata ataragera hasi. Akomeza kumpanga amaso n'ubwuzu bwinshi buvanze n'impuhwe z'igisagirane, yashaka kuvuga ubwuzu n'ikiniga bikamubuza gusohora ijwi no gusobanura imbamutima ze muri ako kanya. Ibyo byatumye mbona ko byamurenze, kuko yahateraga kugorora umuhogo no kugobora ururimi ariko bikanga. Natunguwe no kubona nsubije urufunguzo azunguza umutwe, ibyo kubibona byarantunguye, ariko mbona ko biri guterwa no kuba yananiwe kubyakira, atiyumvisha ukuntu yatunga imodoka yenda atarigeze abitekereza no mu nzozi bitewe n'ubuzima yakuriyemo.
Tayiga nabonye uburyo ameze binsubiza muri bya bihe Adurice yangejeje imbere y'inyubako ndende cyane y'abamakabe, akampa indeba kure ngo nsome amagambo yanditse hejuru ku bushorishori bw'inyubako ndende cyane. Narebaga imbere yanjye ngatungurwa no kubona jomeri inkururira amagambo yanditseho ngo abamakabe hoteli ndetse na televiziyo. Ibyo kumara kubisoma ngahita mba ikinya. Namaze kwibuka ibyo byose byambayeho nka surprise y'akataraboneka Adurice yari yanteguriye, mpita mbona neza ibihe bikomeye Tayiga arimo muri ako kanya. Nuko mufata ibiganza ndamukomeza cyane, mureba mu maso turayahuza ubona ko yacitse intege, nanjye nkomeza kwibuka inzira zanjye kugeza aho nsigaye ntanga impano z'imodoka. Ubwonko bukomeza kumpa neza bunyibutsa aho byose byavuye, uko nagatwawe n'ibitekerezo na Tayiga yatwawe n'ibyo, twembi twikije imitima icyarimwe tuyitura imitwaro yari yiremereje, tumera nk'abiruhukije gato. Nuko ndamubwira nti, Tayiga muvandimwe, ndagusabye reka kujya kure kuko ibyo ubona nta kidasanzwe kirimo. Yego ndabona ko bikugoye, ariko wowe ushyiremo ko ku isi byose bishoboka, nibyo biguha kwakira byose. Ni ukuri bibona ni umugisha Rurema akomeje kuguhundagazaho kugabira ibihembo by'ineza yawe, bityo iyakira uturisha umutima wawe, winjire mu modoka yawe uyinjize mu gipangu, ubundi nushaka utembera aho ushaka hose nuko ubishaka, kandi ntiwigore ushaka kugira icyo umbwira, kuko ibyo ushaka kumbwira umutima wanjye warangije kubyibwira kandi wamaze kubishyingura ku mutima. Bityo nyemerera nkomeze gahunda y'urugendo yanjye mfitanye n'umuryango wanjye. Ningaruka njye nawe tuzaganira birambuye, kuko hari byinshi nshaka kukubwira byerekeye ubuzima bwanjye. Lucas. Namaze kuvuga gutyo Tayiga wari umpanze amaso aransanga, nanjye muha ikaze turahoberana. Uko twagahoberanye twumvise umuntu twiyunzeho. Kureba ntungurwa no kubona Adurice byagaragaraga ko ibyo nabwiraga Tayiga byose yabyumvaga. Ako kanya umusekirite nawe yatwiyunzeho ko twari duhagaze dukoze ubumwe. Uko twari duhagaze dukoze uruziga, nababwiye amagambo make akomeye abubaka imitima yabo, igasanganirwa n'umunezero uturuka ku mutuzo n'icyizere nabaremyemo. Nababwiye amagambo meza kandi yubaka, akabaha icyerekezo cyiza cy'ubuzima. Tayiga na sekirite bishimira ubusabane njye na Adurice tugiranye nabo. Namaze kubabwira amagambo akomeye akabaha icyizere cy'ahazaza, nabo mfata umwanzuro wo kubasezera, mbasaba kuzasigasira no kubungabunga ibyo tubasigiye byose. Ubundi turarekurana twese duhoberana umwe ku wundi, babiri nka bya bindi byo mu kiliziya dukora iyo tugeze mu mwanya wo kwifurizanya amahoro ya Kristo. Twamaze guhoberana dusezerana aho mfata ukuboko Adurice. Tayiga yinjira mu modoka ngo ayinjize mu gipangu. Sekirite nawe yihuta ajya gukingura umuryango ngo Tayiga abone aho anyuze imodoka. Njye na Adurice twinjiye mu gipangu dufatanya agatoki ku kandi, intambwe zacu ziringaniye ku buryo zidasigana. Twageze ku modoka turinjira dusanga Asha na Leya bicaye ku ntebe y'inyuma, aho Asha yarimo gukinisha agapistori ke akandakanda ku mbarutso. Leya we yari yibereye mu ngoma na headphone ku matwi, ari nako yikinira imikino mu gatelefone ke keza yari afite. Nabanje kubasuhuza mbaha chance bya bindi byo guhuza ingumi, nabo bishimira ko tugarutse. Ubundi njye na Adurice twicara imbere. Birumvikana Adurice nk'ibisanzwe yicaye kuri vola, kuko ari we wari ufite ibyangombwa bimwemerera gutwara imodoka. Ubwo twategereje ko Tayiga yinjiza imodoka, nawe imodoka ye yinjiza mu gipangu. Dukomeza kureba uburyo yivimviramo n'utumwenyu twinshi tuvanze n'udusoni twinshi, kubera yari abonye ukuntu tumuhanze amaso. Nabonye uburyo Tayiga akata imodoka ye ayizunguriza ashaka uburyo yiparika neza, biranezeza cyane. Yarangije guparika neza, yubura amaso aradupepera n'ubwuzu bwinshi, natwe twese uko turi mu modoka tumupeperana ibyishimo byinshi. Ako kanya Adurice ahita acana imodoka ashyiramo vitesse ya mbere, mu gihe arimo gushyiramo iya kabiri Tayiga yatugezeho. Twese adukora mu ntoki adusezera. Ubundi Adurice ashyiramo iya kabiri, imodoka ihita ihaguruka, dusohoka igipangu. Asha arimo gusakuza cyane avuga ati bye bye tonto Tayiga. Lucas. Twarakomeje dusohoka mu gipangu, umusekirite araza dusezeraho, ubundi akingiye igipangu akomeza akazi, natwe turerekera. Uko twakerekeye nisanze amaso nayamanuriye ku bibero byiza bya Adurice, dore ko byose byari hanze. Birarenga ntangira kubizengurutsaho ibiganza. Twakomeje kuzenguruka mu duhanda twiza twari mu nyuranyuranyamo, birangira dusohotse ku muryango munini. Tukimara gusohoka ku muryango munini w'abamakabe hoteli na televiziyo, Adurice yahise aparika. Uko twagaparitse Adurice ankomyeho, mpita nkigukira hejuru mvuga nti tugezeyo se? Adurice yarahigimye maze arambaza ati hehe? Ndamubwira nti iyo dusohokeye.
Fabrice byaramutangaje cyane maze ndavuga nti aha niho wari wateganyije kudusohokana se? Yewe nari mbanje guparika ngo umbwire icyerekezo mfata none ngo twagezeyo.